28, harimo abami batatu bakoze ibikorwa by'indashyikirwa, bakanyibutsa za ngoma zo ku cyumweru neza neza. Mwongere mubasubizemo ndi muze ibiganza, mwongere mubashime. Kandi namwe ndabashimiye, amashyi yanjye yenyine ndayabahaye. Ntawe ujya wiha amashyi, aba ari we wikirigita, nta n'akandi kamaro kayo ni ukuyaha abandi. Ndabashimiye ko muyatanga mutigononwa, ndabashimiye ko rwose atari utugori twa nyirakagori. Aka kanya rero tugezemo, hari icyo nza kuvuga, ariko ndakivuga namaze gutanga icyiciro tugezemo. Turagira ngo dukurikizeho gahunda y'impano, kandi umuhango w'impano urwa n'ababyeyi. Ababyeyi rero bahaye iminota 5 mwitegura, iminota 5 nanjye reka nyibyaze umusaruro. Turangiza mwaje mutugana muturutse hirya no hino. Igihugu cyacu kigira uturere 30, turi mu karere ka Rusizi, kikagira imirenge 116, turi mu murenge wa Mururu, ariko ku isoko kwa Mariko bari mu murenge wa Gitarenzo. Nubwo turi muri urugano hano muri Mururu, mu tugari 2148, tukaba turi mu kagari ka Gahinga, imidugudu 14831, tukaba turi mu mudugudu wa Mutara. Turareba mwaje mutugana, mu kanya bagutelefone ukavuga ngo sinzi aho uri, uri mu murenge wa Mururu, akagari ka Tara, umudugudu wa Mutara. Basohoke nyine baze bajye. Tugana rero ku bana bacu batwicaje aha ngaha, turabashimira cyane. Ese mwashimiye Gabriel na Ernestine? Ntabwo banyuze mu cyaha, baduhesheje agaciro gakwiye n'imiryango ku mpande zombi. Turabashimiye, tubaha agaciro gakwiye. Parrain na marraine namwe turabashimiye, kuko inama zanyu zizabaye imfabusa. Ba nyirasenge ku mpande zombi namwe turabashimiye. Aka kanya rero, ya minota 5 natanze impano, abategura bitegura impano, babwiye ko zigurwa n'ababyeyi bitegura. Tugira inama rero, tugira abageni, reka nkuremo eshatu gusa, nazo ariko ndazihindura. Inama ya mbere, bajya baca umugani ngo ntazibaye idakomanya amahembe.